sanze abantu bakabibona abantu baleke bayibonete usekuiba abandi bahora bakuchinege kunanga kishanga usekuiba abandi bahora bakakubona mo umuntu w'umumara bakirenga gizayo kimana size yeke nabikora gusa ahubwo irarema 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 si kandi irema abantu irema abantu kimwe abana hano nta mu kimwe kitarema nayo icyo ni ikinyumba imirize ibirukanye mu masiso mbi hari ukuntu bagiye bipangapanga bagafata umuntu bakamushwiragiza umuntu agakora nta terambere narimo aririmbira akaririmba ubuhanuzi busanga mu ndirimbo utihirimba imirire mwana wanjye ndetse atarari yabihirimbye mwana utihirimba iringiri mwana wanjye kuko abantu banjye mwarasuzuguwe musuzugurwa n'abatayimboni batari bakwiye kubasuzugura uti ndaje nkandagira abo batayimboni ubu babagezaho igihe kinini cyane ariko ndaje ntukwihetura abantu babone yuko ari imana mwasenze kandi babone yuko ari imitandukiro icyo ni ikinyumba imirize icyo ni ikinyumba imirize uzo mwashyize amashuka Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV wabonye ko gahunda ibyo wasengeye byemeye turashimira pasiteri wemeye kudutumira na mwarimu akadutumira na barakagira n'ukuri narimba kumbuye none namwe nongeye kubabona ariko nongeye kubona muzehe uri kubyuma hariya ni imbere ya korona impamvu ndi kubivuga mumwikirize nta badayimoni afite ndamuzi yewe data we mana mana ariko iyi mana nta kazi kanyu nimutayigwa imbere ibyo birabareba twaje none komera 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 nta muntu wazanye amashyi muri iki gitaramo nk'uko ugera ngo wicane ikinyumba imirinda
yumva ibindi abantu baraje babona imana imana twasenze abantu batabyumva imana twasenze abantu batabibona abantu baraje bayiboneje uze kuri babandi bahora bahucirege ngo ntanyakijana uze kuri babandi bahora batakubonamo umuntu w'umumara bakirengagiza yuko imana twizeye nabikora gusa ahubwo irarema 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 si kandi irema abantu irema abantu ntukigaye abana abantu batizeye nta na kimwe kitaremwe nayo icyo ni ikinyumva imana birukanye mu masizo mbi hari ukuntu bagiye bipangapanga bagafata umuntu bakamushwiragiza umuntu agakora ntaterambere narimo nirimbira akaririmba ubuhanuzi buzaza mu ndirimbo utiririmba imiririmbo mwana wanjye neza atarandi babiririmbye mana utiririmba iringiri mwana wanjye kuko abantu banjye narasuzuguwe gusuzugurwa n'abatayimboni batari bakwiye kubasuzugura uti ndaje nkandagira abo batayimboni ubarogezaho igihe kinini cyane ariko ndaje ntukwintekurura abantu babone yuko ari imana mwasenze kandi babone yuko ari imitandukaniro icyo ni ikinyumva n'ibindi icyo ni ikinyumva n'ibindi uza kubashyize amashyuka nukwenda gusohoza umunyamasezerano ufite mbaye imana aho uri hose nukurikomera umunyamasezerano ufite mbaye imana aho uri hose nukurikomera uzi nka wa muntu wabitse imigabane ahantu nyamara igihe cyagera ukajya kubikuza komera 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 igihe kiraje ntawe utungura abantu komera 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 igihe kiraje ntawe utungura abantu amarira menshi bayatonganiraho ariko ibyawe nsanze ari ibinyamugisha amarira menshi bayatonganiraho ariko ibyawe nsanze ari ibinyamugisha icyo ni ikinyumva n'ibindi icyo ni ikinyumva n'ibindi uza washyize amashuri ufite ibinyumva n'ibindi icyo ni ikinyumva n'ibindi ya papa yabanateranye n'abamama bahano babahaye imana impundu ariko kuko
Robin for Zion today. Jem kandi ubundi reka mwari uranze ko njewe mpanura ku cyumweru no kwa gatandatu. Murara mukamunteye umujinya. Teta ehene foze bleres. Tutiki niwe. Kamabwire nudafashwe ufite abadayimoni nutavuga indimi kuko zarakonje ongera usatsa ariko wumva ko bicyongera gukora ariko kumva wundi iyo intuzi moto yari yarakonje ndabasha pasta iyo moto yakonje cyangwa si imodoka iyo bayishituye none kumva ka bajya ngo agakubita akomera wapi iyo igiye agize amahirwe ikaka rero nashaka abaturanyi kibasakurize icya mbere nuko cyatse icya mbere nuko kigize gute kiratse wafata iyo mukozi wimba urakomera imana mashi cyangwa uri gufuna n'ubwo usohotse hanze ngumane n'abari bubibashe urakina n'imana ituvana mu bapfumu barindwi hara muri iyibye winshokoza pasika winshokoza kuko tutayashaye yabo uyu munsi nateranye n'abagabo baba bahaye imana amashyi babaye abashyi ba eya bana ya shayini tuta mumwikirije uyu ntabadayimoni ndi kumwumvana aho ni neza ubwo ntahume